hari umunyamakuru w'umukino njya nkurikira witwa Pero Luara, sinzi ngira ngo mushobora kuba mumuzi. Ndamuzi. Yakurikiye emisiyo ye y'ejo, donc yatubwiye ko mbere yo gutangira iyo emisiyo yari amaze kuvugana none nanga. Kandi uriya ni umuntu ukomeye cyane mu banyamakuru, banyamakuru banani b'Ikinshasa, yagiye anahunze Tshisekedi. Donc nta kuntu Tshisekedi atakiza ashaka kumwicisha aho yagiye amushakisha hose. Donc ejo yaratubwiye ati twavuganye imbere y'uko ntangira emission, twavuganye umwanya muremure atanga les details zose, yaravuganye sinshobora kumushyira ngaho kuri nani ngo pour preuve, ariko twavuganye ariho ntacyo yigeze aba, nta nubwo yari ari hari aho bavuganye hariya ngo ni hehe iruture ngo nta nubwo yari ahari. Nako gusa nagira ngo twebwe tuzaho nangari turahaza. No, ababo barahobagira agahita ahimbika inyuma cyadanje, urumva, yarangiza icyo ari hose, mbese icyo ari kukwifuriza agahita arota cyabaye. Exactly, njyawe ni nk'umutinda arota rya. Ariko bagende basubiza amerwe mu isaha kandi nubwo nuko badashyiramo logique, nawe ushyizemo logique, nanga ni umunyepolitiki. Yes. Nanga ntabwo ari umusirikare, ni umusivili. Ushobora no kumubwira ngo rasa, ntamenye kurasa, ntamenye no gukora muri tiri. Nta akeneye. Sibyo. Nta n'ibyo akeneye kumenya, by the way. None nanga azava drone yarashinyongera, ikompura rya drone riragenda rifinyongera rimusanga mu kivera aho yaraye. Ko batavuze se ko yahanutse iyo drone yabo, ko batavuze ko yahanutse. Niba ari abagabo da, ahubwo hari mu kanya hari groupe mbamo ya WhatsApp baga bavuga ngo hari drone ngo bamaze guhanura, hari ibyo mwamwumvise mwebwe? Bo ayo makuru igihe bayavugiye ntabwo yariyo, kereka nibo bayihanuye nyuma. Ariko nanjye hari abo twari turi kuganira, umuntu arabitubwira mpita nyabaza abo nabazaga ayo makuru, bahita bambwira ko atariyo rwose. Ya kereka niba yahanutse nyuma, ariko ntabwo byari byo. Ni mu kanya kabisa twaze dukomeza ahagana mu ma saa 11 za hano, saa 10 n'igice nkurya. Ya za 11 za hehe za hari za hano muri Amerika zari saa 9:40 ubwo zari saa 4 n'ibindi zo muri Congo zibonagana. Aha nayo masaha. Hari akandi kabazo, hari umunyamakuru witwa Sonia Role, uramuzi? Hari ibintu nabonye yanditse birebire byo kuri front, arangije avuga ko elle n'était pas sure, ariko avuga ko ngo afande Laurent Nkunda ko nawe yaba yaramutse. Ibyo ntacyo tubiziho, ntabwo ari n'ukuri, kuko ntabwo afande Nkunda ari atome ku rwego yagenda ngo tubiyoberwe. Bariya urumva, ariko ndagira ngo nkwibutsa aho icyo kinyoma cyavuye. Icyo kinyoma cyavuye ku ntasi y'i Burundi, igihe bari babonye tubamereye nabi tubashushubikanye. Intasi y'i Burundi, ukuriye gitu w'i Burundi yatangaje igihuha ku mugaragaro. Ku manywa y'ihangu izuba riva aravuga ngo yamwiboneye wari ikibumba. Niyo Twitter twayifashe ama screenshot twayishaka, yanabyanditse kuri Twitter pe, aravuga ngo yamwiboneye ngo ari ikibumba ngo ari gukomandinga urugamba. Ashobora kuba ari aho noneho Sonia urumva. Rero abakongomani na nicyagihuha bakiriho, amakuru baba bafite kandi bafite ibikoresho byose bishoboka ngo bakore ubutasi, ariko nta kindi bashoboye kereka gukwirakwiza ibihuha. Ntabwo twebwe duteye ubwoba n'uko umusirikare yapfa, kuko iyo umuntu agiye mu gisirikare haba hari option ebyiri.
ngupfa nukubaho ntabwo ingice ari gitangaza mu byukuri ariko utangaza ibiri byo ubitubwiye tubwire uti twebwe umusirikare ntabwo yapfuye turabizi ko atapfuye cyangwa uvuga ati yapfuye widutangariza ibihuha kuko uri gutangaza tuza niyo mpamvu nyine duhita duca leta ya gisegeta amazi tugahita tubona ko n'ababana nabo bamubeshye setu ya Bosco noneho wafata posti Bosco uranyumva yego leta ya gisegeta ikorera iperereza kuri social media muri za group za WhatsApp whatever so uzanye igihuha gakubitamo bahita bagenda nabo bagapostinga wawundi ni yitwa nde harya ni muyaya yitwa nde uyu bavugira Patrick Muyaya uwo muyaya ahita agenda agakubitaho akagihagararira ku buryo ajya na kotinga ibyavuzwe n'uyu nguyu ni nyiringoma ajya mu kotinga rwose akavuga ati ibi nibi abikuye kuri nyiringoma sawa safari ngaho bazamuka Bosco muranyumva namuhire alo yego ya ndirinde mu kazi ntago ndi butsinde ariko ndi kubakurikira cyane nge ni Cape Town ndi South Africa ibi ngibi rero by'abakongomani bari kwishima cyane ngo nonga ibintu ngo byacitse ngo M23 rwose ngo bagize gute ariko ibyo ngibyo ntago ahubwo intambara yenyewe igiye kurota inyambaye ngiye kubaha akantu gatoya muribuka mu Rwanda 1994 muri 90 niba nibeshye muri 90 nakanga igihe Fred yitabye Imana ndabanye inyenyezi bose ntabwo byatumye afande pisa adakomeza urugamba kandi yaratsinze so n'ibingibi barimo baribaza barimo baravuga amagambo menshi yo kwibaza ngo ngo rugamba barutsinze ntabwo batsinze urugamba na gatoya akaje gato bari gukora hanga ni kitu kidogo sana aho ngaho rero muri Congo murabizi interahamwe n'abare bari muri Amerika batagiye kuvuga ngo na M23 bamayipiga barashe Kagame bagiye kumuvana ku butegetsi ariko ndi kubumva ngo ndasetse cyane naho ngaho bitwa ibi bigarashe bitwa bakayumba nyamwasa tubonamo hano muri South Africa nta kindi bari kuvuga ngo niyo nkuru bagiye kuvuga ngo M23 bagiye kwikubita bagiye kwivana ahantu iri n'iki n'iki ariko mbahaye ibyumba bibiri mutasikiye habari icyo ngicyo cyo ndakizeye M23 aho le watu nabakuba njyewe ndabizeye ibi bintu bigiye kuba bahaye ibyumweru bibiri cyangwa bitatu ibintu bizahindura isura I believe that kandi icyo mbabwiye wawili wakikufa watatu watasonga mbere kibongeo ako kadirimbo nari ngafite muri telefone sinzi ahantu kagiye nari kugira gutya nkabohereza ka iyo nuza yayo iyo audio yayo ariko vijana wamesimama imara ibyo ndabijeje kabisa byo ni ukuri aho ngaho bakomeza kuvuga amagambo bakavuga amagambo y'uburofa ni ibintu bitazamara igihe aja dusubire tutangaria ariko ibyo nzi M23 izi ibyo ari gukora kandi ibyo shaka izabigeraho kuko icyo bari kurwanira ukuri murakoze kandi ikiganiro cyiza mukomeze mukomereza aho ngaho ngiye ndi mu kazi ariko ntago nabura kugira icyo mbabwira kuri ibi bintu kuri comment yanjye sawa murakoze dokoze cyane safari manzi yaragikomeje Oye biande mo fete ni nandi makuru nari mbonye mukanya ngo Congo ya decision yo gufunga za frontiere wabibonye nibafunge ngo bitewe ngo n'umuntu ngo umusirikari wabo ngo Rwanda rwishe ngo bahise ba decide gufunga frontiere zabo yaciye frontiere ngira ngo Rwanda rwo rwari gufunga nibafunge Deja abanyabukavu bari batangiye kurira kubera ukuntu Burundi bwafunze frontiere y'u Rwanda n'u Burundi donc babaye affecté cyane none ibaze na Congo ifunze eka nibafunge barebe ko go mu bwabo batabaturikana nibazabaturikana neza nangira ngo nkubwire urakoze cyane
rero Baby, where to wash your reason? One away to wash the end of what Chipongay. Now I am in the city of the day. What auto way to wash your reason? Papa, where to wash the end of what Chipongay. Now I am in the city of the day. He was a new way, he was the reason. Did Yana Shamp wash the end of what Chipongay? Tamari ya meo musituni mama. Na bo ikintu Kongo iri gukoresha ibyiri gukoresha by'amagambo byo kwikina. Ndagira ngo mbabwire ko urugamba rwa M23 rutadependinze kuri afande makenga. Rutadependinze kuri afande ko ari we wese. Uwo ari we wese. Rudependinze kukubaho ku buzima mu gihe icyo kintu kitaraboneka ntabwo nta na rimwe ntibazigere bagenda ngo baselebrating ngo kubera no byashoboka kuko abasirikare bari mu rugamba byashoboka rwose ikindi kandi inzira bafite iyo bari gukoresha yiperereza ku ryo gukurikirana amafone ibyo bari kwigira mu Burundi ngira ngo iyo ngiyo twayimenye mbere yuko banabigeraho bajya kubitangira sifoni bari gukurikirana se kuri ya channel yanjye ya B&M News nari nabishyizeho ngira ngo mu cyumweru gishize ubuse batekereza ko njya kubishyira hariya hari umuntu wo muri 23 utabizi nabumva nabibabwiye mba nabibabwiye rwose rero ibyo bintu bari kwikoresha barikina nta kintu byenda kubamarira ahubwo barimo barikoze isoni baranatuma wa mugani wa muhire ya leta ya Kinshasa tuyibonamo buta and seriousness kubera ko uravuga umuntu yapfuye ariho uravuga ahantu wafashe utahageze uravuga byose ibintu byose igenda isezeranye ivuka nta na kimwe cyiza kirukuri so mukuri no nta leta iri muri Congo reka abahungu bafashe intwaro biyemeje kurwana bahagurukiye kurwanira amahoro n'umutekano by'abenegihugu bose muri rusange bakomeje umuheto wawili wakufe watatu wasonge walio baki watajenga nchi hata kukiwa mmoja atarizi ile bendera ya maisha ya uzima ya afya ibendera ya M23 twaye ntago ari ibendera ryo kuvuga ngo ni ibendera ry'igihugu runaka ni ibendera ryo kubaho ni ibendera ry'ubuzima ni ibendera ryo kongera kubaho bwa kabiri ubuzima burashoboka hari umugabo ejo hari muri space hano wasobanuraga uburyo kari agace kabayeho n'uburyo bakomeje kudinayinga abantu haje undi mugabo ngo ni umwami w'abakumu abakumu mu by'ukuri unakurikiye ururimi rwabo nk'uko yabivuze ati ni ikinyarwanda kivanze n'igihunde niba uriya mwami w'abakumu uretse ko ntamwumvishije na koko ntamuzi kugira ngo mbe namubaza ubundi abantu bitwa bituku babaga mu Rwanda baba mu Rwanda uretse ko bita kibaho gutyo abitwa bituku nabake sibo bagera muri Kongo bakitwa bahunde rero numvise babivuga nge naramukurikiye ejo nge numvaga na nuko yanze kuvuga mu Kinyarwanda yahisemo kuvuga mu Gifaransa ariko amazina yavugaga ari mu Kinyarwanda yose humvaga yavuga neza mu Kinyarwanda cyiza cyane agomba kuba wa yavuze ko na nyina ari umututsi kazi birashoboka ryo ko wenda avuga n'ikinyarwanda ariko se ni umwami wa hehe nuko nta mwami uba igoma
abigoma se cyangwa ari muri Amerika? Baza Claude. Claude yari ahari ejo. Claude umugabo bahe. Atse kumusenya baramubuza. Apana Claude se Ruvumba, Claude umwe. Uriya mugabo njyewe naramuketse ari umugabo nzi nawe w'ibinyanga kuriya. Akane kumuvuga ntaba atabatariwe. Ariko abo bitwa bakumu batuye hariya za Kanyarucinya. Urumva niba ese kuki bo bumva ari abakumu bemewe kuko bumva atari abatutsi, bakumva abanyamurenge batemewe kuko ari abanyamurenge. Bavuga ngo abanyamurenge ngo bitirirwa umusozi ngo ntabwo bemewe, abatawitirirwa bo bakumva ko bakwiye kuhitirirwa akaba iwabo. Noneho abakumu bo bagendera ku kibumva ko bemewe muri kariya gace. Ukutumvise ukuntu yagiye yisobanura iby'amazina y'imisozi n'imigezi n'ahantu, sinzi ukuntu yisobanuye ibintu bidafatika rwose ngo mu bintu ngo byagiye bihinduka. Sinzi n'ukuntu yavuze ngo nyiragongo ngo mu rurimi rwabo ngo sinzisobanura ngo niba ari nyina w'umuriro ngo mu rurimi mu rukumu se yageze abaruzi nyina w'umuriro. Ubundi bagomba kumenya iki kintu mu by'ukuri, mbere y'uko ababirigi baza hariya, iriya Kongo ntiyari ihari. Iyi Kongo tubona uyu munsi ntiyari ihari. Ntabwo iyi Kongo yari ihari. Iyi Kongo rero ni gato, ni gato ya King Leopold. Kandi gato bashyiraho decoration bashaka. Bashyizeho decoration rero y'agace k'u Rwanda, bashyizeho decoration y'agace ka Uganda. Kongo yari royome muri West, yari ifashe in parti ya za Kinshasa Matadi, in parti de l'Angola, in parti de Congo. Yes. Naho yari ihuriye nahari iwacu rwose hari kure yaho, ntabwo hari higeze haba Kongo na rimwe, kuko nubwo bazana ibyo kudinayinga ndakumva muhire. Nari mbonye andi makuru mashya. Ni amakuru avuga ko bagerageje guhirahira bakongera bakiha kwataka hariya Sadc kuri ya makawa. Yego, ubu barabatemaguye bari kubirukankaho babagimbwa. Reka bazibagira ibisiga sha, nuko byabagira ibisiga babahereza ibyanyu mugende mubifate, tuzayatuza tuvuge ibihari. Nta kundi mukomeze mwihangane, twe twabaremye n'uwabaremye mwaramunaniye, nyuma yo kumunanira mwigira ibinanira munanira nabo mubana nabo, ntakundi nyine mwihangane. Ngira ngo icyari kinzanye Be Bosco cyari ukugira ngo kireho ako gatangazo ka M23 yari imaze gusohora, abantu bari kwibwira ngo Castro, abandi bakavuga ngo Bahati, abandi bakavuga yewe ni benshi bavuze, ariko mu tangazo twabonye bavuze amakomandazi. Uriya ni officier superieur, ntabwo ari umuntu wo gupfa kugira ngo mbese ngo bakinireho uko bashaka, kandi nta nubwo batewe ubwoba no kubivuga, kubera ko nawe ni umusirikare mu bandi, bibaye ngombwa ko apfa yapfa si igitangaza. Rero nta mazina batubwiye, gusa batubwiye ko hari abapfuye. Mwebwe muri gusomera urwandiko mwibahasha, mutegereze niba koko yarapfuye muzabimenya, ariko hano turi kubona ubuhamya bw'abatubwira ko agihari. Rero mwebwe mugende ubwo ngubwo mugende murire mutazi n'abapfuye, twebwe ibyacu birahari turabizi. Gahunda ni ntugasaze, ni Alliance Freve Congo, ni M23, ni twirwaneho, turacyabashyigikiye kandi ntago barava ku ntego. Kandi intego yaho tuzayigeraho nta gushidikanya. Mukomeze rwose, ababyumva mubyumve uko bimeze, abadashaka kubyumva nta kundi nyine muzabyumva mushaje.